Yes, tubahaye ikaze nshuti zacu bakunzi ba Razo TV show kuri uyu munsi nk'uko ari insinzi ikomeye cyane iremere cyane ku ruhande rw'intare za Sarambwe biriwe mu myiyerekano ikomeye cyane kuvaho bitsa rwose muri za Rucuru uyu bungubu tuvugana basesekaye muri centre ya Rucuru aho tugiye kubereka ka video rwose barimo baraselebura insinzi y'abasirikare umunani basoje abasirikare sorry ibihumbi bigera ku munani basoje training bagiye kuyoboka urugamba murumva abo ku ruhande rw'ingabo za FARDC baragowe cyane reka nsabe mugenzi wanjye bwana Edi adushyiriremo ako ka video Okay, ubwo rero aka video ko mwamaze kukabona murabona uwo bita Colonel Nanga abasirikare bakomeye cyane byari imyiyerekano iremere cyane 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 mubona uwo bita Colonel Nanga aririmba ati rwose sisi wenyewe n'ibintu ishimo byinshi byari byabarenze kuva mu mihanda baciyemo kugera hano aho bitsa muri centre ya Rucuru byari ibirori bagaragiwe n'abaturage benshi abasirikare benshi bihumbi umunani ni benshi aho bagiye gutangira gukoresha bya bitwaro bamaze iminsi bayoragura babitse mu mastoka akomeye cyane yari azabonagana kuri uyu munsi rero kuri uyu munsi byari bicika nk'uko mugiye mubibona ariko rero n'ubundi ntangire nakira n'ubundi mugenzi wanjye bwana Edi wiriwe gute niriwe neza ameze neza cyane tuje mu makuru n'ubundi mashya agiye akomeye atandukanye n'ubundi mashya kugeza kuri ubu ku rugamba nayo ngayo n'ubundi aba basirikare bari bayobowe na Colonel Nanga berekezaga Rucuru muri centre bagenda biyereka abaturage bagenda bafite morale idasanzwe uyu munsi byabaye ngira ngo turaza kubereka neza video uko imeze yose turaza kunyuzamo tunabereke n'ubundi yatambutse kare ni tujya gusa n'abasoza n'ibidukundira ariko ubwo nyine hari byinshi biri muri Republika na Demokarasi ya Kongo yabigendanye n'ibi ngibi by'abasirikare bagera ku bihumbi umunani bamaze kuba binjira mu ngabo za M23 n'amahirwe menshi cyane amahirwe akomeye kuko ni babandi bari bari kwitoza n'ubundi bari ni bamwe twari tumaze iminsi tubabwira ko rwose bunagana batagira ngo nabo gusa ubuyo ni promosiyo yaba ngabe ibihumbi umunani hari abandi bakiri mu myitozo kuko bakora ikosi amezi atanu ubwo kandi bagenda binjira mu bihe bitandukanye nk'uko mwumva n'ubundi nka RDF binjira uyu munsi hashira ikindi gihe akazinjira abandi bagenda ba upgrading cyangwa se bagenda baba promoting bitewe n'uko babinjiye abenshi barimo n'ubundi n'ab'imiryango yagiye ihemukirwa bari abahungu barakaye cyane baravuze bati rwose twe n'inkumi zacu twebwe ntacyo tukiramira harimo abavuze ngo ntacyo tukiramira imiryango yacu barayishe banyiciye abavandimwe banyicira umuryango ubwo rero nanjye ntacyo nsigaranye cyo kuramira abangaba nibamanuka ku rugamba bizaba ari imiriro haragowe abawazarendo hagowe imbonera kure ndetse n'izindi ngabo zose zifatanya na FARDC kuko bazakubitwa iza kabwana yego bagiye guhurika kuko uru rugamba n'urugamba rukomeye abo kugeza ubu M23 yaje yambariye urugamba baje guhangana aka kanya rero ni byinshi n'ubundi tugiye kuba tugarukaho ndetse n'urugamba rugiye rutandukanye rwabereye rwindi muri aya masaha rero icyo nakubwira nuko hari amakuru n'ubundi ntaremeza neza ijana ku ijana ariko ari kuvuga ko indege zigera muri ebyiri za drone bakuye mu Bushinwa zamaze kuba zangizwa n'ubundi zangizwa n'ingabo za M23 ibi ngibi ni ibiri kuvugwa n'abantu benshi abaseseguzi benshi n'abakurikirana intambara ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo hafi bakomeje kugenda bagaragaza ko n'ubundi M23 yakomeje kuganza cyane ingabo za FARDC ndetse n'abambari bazo kugeza kuri uyu munsi wa none rwindi nisa naho irimo amasaso ariko aba basore n'ubundi bagera mu bihumbi umunani bari kugenda boherezwa n'ubundi muri rwindi no muri izindi teritwari zigiye zitandukanye kugira ngo babashe gufasha M23 guhangana na FARDC kandi urumva ko umujyi wa Goma unagereraniwe ahubwo tukibaza tuti ese k'ibi biri kugenda biba bikurikirana k'ibimenyetso biri kugenda biba n'ubundi biza mu masaha make cyane tuvuga bimwe tubona ibindi ariko tukibaza tuti ibi byishimo bafite aka kanya bari kubikora aka kanyamuneza ntugire ngo nakaba ba graduate inzi ibihumbi umunani gusa ahubwo no muri rwindi
ngo bagukubitiye umwanzi bakubise umwanzi bari kuririmba aya makuru yaje agira kuri aba ngaba barimo hano bagiye bapromotingwa noneho murari razamuka koko urabona ko Colonel Nanga n'abandi bamugaragiye bamenye ko noneho rwinda abasirikare abahungu bakoze akantu ibyishimo bitama mu mitima yabo yego nibyo koko kandi ibi byose Lawrence Kanyuka biri hafi ari kugenda birebera hafi urabona ko nibyishimo kuri aba bagabo ndabona drone byabindi nakubwira drone ya CH4 yisubiremo ingi yigura miliyari zisage byiri z'idolari miliyari ntago ari ntago ari miliyoni batagira ni miliyoni miliyari urumva indege kugurwa miliyari ebyiri z'idolari bagahita bayishyira ku butaka ni kigaragaza ko rwose Kongo ikomeje guhomba ku rwego rwo hejuru iyi ndege twari twabibabwiye ku munsi w'ejo yikatakatisha yaranga iminota 30 cyangwa 30 nkuko twabibabwiye turababwira ati nigaruko bita Colonel Nzenze araza kuba yimerera nabi abantu nibaze kugira ngo ni ibintu by'amabeshyo indi ndege zamaze kuba zihanurwa drone zibaterekereho neza muyibone nta minsi ibiri ishize bazizanye yego nta minsi ibiri ishize kuko iza mbere bari barazimanuye ubu rero kugeza maginga ya ikiri kubera ku rugamba ni ikidasanzwe F23 yagiye ikoresha uburyo bwose bushoboka kugira ngo ikomeze kugenda ibangamira cyangwa ikubita FRDC n'ubundi ibingibi kugenda bibera n'ubundi muri ibi bice biyobowe na M23 aho n'ubundi bagabweho ibitero n'igisirikare cya FARDC bagenda bagikubita inshuro uko amasaha agenda atambuka kuko agenda yiyongera niko tugenda tubona benshi bapfira ku rugamba abantu bagera kuri 30 rwose bamaze kuba bapfa n'ubundi muri uru rugamba urayibona yaguye mu rutoki rwose nk'uko bandana yashwanyaguritse amaze gushwanyaruka iyi ngiyi rwose no kunyuma hari sinzi ko hari icyo baramuramo kuko bayishwanyagujeho bita Colonel Nzenze ntayo bamenya kandi uwayihanuye niwe ushobora no kuyabona ahubwo kuko arayegera araje ahita yagenda ayafate n'ubundi sibihuha rwose barayibona izi ntare za sarambwe abandi bahugiye ngo kujya gusinyana ngo na za Codeco Jean-Pierre Bemba gombo nawe yasinyanye na Codeco ejo bundi ariko dore ibyo babakoreye dore ibyo abyo bari kubakorera n'agahomamunwa intare za sarambwe zarahiye yego urumva ko ni ibintu bikaze cyane ibintu bidasanzwe ariko ubwo hagataho nibwo bavugiye amasasa adasanzwe baturage bahita bahunga mbonye abantu bari kwirukanka cyane baturage birukanse cyane barimo baranyanyagira ndabona bari guhunga ariko Bukavu nayo yaziwe koko ni Bukavu yagezwemo n'umwanzi bamaze kubona ko muri Masisi bakubiswe na za Rucuru batangiye kumanukira ira hepfo muri za Bukavu kuko niho bamaze iminsi banabika indege ubwo rero urumva ko ariho batangiye kumanukira babaza rendo n'izimbonera kure ariko barabeshyera ubusa bagiye bagira ikintare za sirambwe ziraba sangayo twirwaneho nayo nabonye itangiye kubamerera na batagira ngo nta muntu uriyo harayepfo twirwaneho nayo iriyo yego nibyo koko twirwaneho iriyo ariko abaturage nabona bonye rwose bashiritse ubute bashiritse ubwoba barwana n'aba basirikare ba bano basirikare urabona ko biterabwoba bano biterabwoba rwose urabona ko abaturage bari bavuye gusenga ni ya mitwe bari guha intebe ngo za Codeco ngo za kiza EDF n'ibiki nibo bari kwica abaturage undebe nibi babatumye nibi Jean Pierre yagiye gusinyirana by'amasezerano. Ubona ko kandi uyu mugabo Cardinal ukuriye nyine Cardinal Abongo Frodorine guverinoma n'ubundi n'igisirikare cya Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo gufatanya na FDLR. Yabihamije uyu mugabo muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo. Ibi birazwi. Yaje kugaragaza ukuri. Uyu mugabo yagaragaje ukuri agi Vatican araguhamya ku kibuga cy'indege baramucunaguza na n'ubu ngubu uyu mugabo cyakoze ndemeye arasenga pe. Uyu niwe wakabaye ari Kardinali ko kutarya indimi yego nibyo koko Kiliziya Gatolika ntabwo ishaka kongera kwivanga mu bintu bisa n'ibi iyo yamaze gusobanukirwa uruhare yagize hamwe mu hagiye hatandukanye muri jenoside zagiye ziba hirya no hino abamisiyoneri babo bakazigiramo ingaruka bakagenda bazigiriramo ingaruka ibyo ngibyo nibyo biri gutuma kugeza kuri uyu munsi wa none uyu muyobozi nyuma yo kuva i Vatican kwa papa yahawe ubutumwa ko atagomba kwivanga na gato mu bibera muri Repubulika Iharanira Demokarasi
ariko ngo niyo mpamvu yatangiye kugenda agaragaza ukuri. Uyu mugabo afite ukuri kandi nta numuntu utazi ukuri, ahubwo ikibazo baremera kukuvuga no kugukoresha. Benshi barabizi mu mitima yabo, ntawe utabizi koko ngo ikibazo cyayo y'ubwayo niyikiteza, ariko bashaka kugishyira ku Rwanda. Kare nibwo nahoze ndeba umunyamakuru bita Daniel Micombero hari ukomeye mu butaka bwa Congo, atangaza ngo u Rwanda ngo rwohereje 300,000 by'abasirikare muri Congo, hanga ibiki n'ibiki. Kandi turabizi neza ko ikibazo cyabo kiri hagati yabo ubwabo nk'abakongomani, ari umutwe barwanya n'uw'abakongomani, ari nabo ubwabo n'abakongomani. Ubwo rero sinzi impamvu bazanamo ikibazo cyabo bakakizana mu Rwanda. Ikindi, kwemera guha intebe iyi mitwe y'inyeshyamba, cyane cyane FDLR yasize ikoze amabi ikabagira inama. Ni gute umuntu w'inkoramaraso yakugira iyihe nama? N'ubundi niyo kwica abantu, urabona ko nago wakifatanya n'imitwe y'inyeshyamba ngo ukore ikintu kizima. Ari nacyo rero Frodorini agenda avuga ko bakorana na za FDLR, kandi nta nubwo babihakana rega, kuko na kare twabonye ko basinyana amasezerano na za Codeco n'izindi, ntizica abaturage se. Yego, nibyo koko nkuko wari ubivuze. Ikindi kinakomeye wabonye ko hirya no hino mu bihugu bitandukanye by'i Burayi abanyekongo batuyeyo rwose bagize gutya, barifatanya bose bagerageza kurwanira igihugu cyabo, bavuga bati amahoro turayakeneye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Bamanitse ibyapa bavuga ko leta yagakwiye kugira icyo ikora kugira ngo haboneke amahoro muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Ibyo byabimburiwe M23 ahubwo bumvikana. Ibyo byabimburiwe ku munsi w'ejo ejo cyangwa ejo bundi hashize, n'impunzi z'abakongomani ziri mu nkambi ya Kigeme hano mu Rwanda, aho zamanutse mu mihanda zifite ibyapa bivuga ngo twamaganye genocide iri gukorerwa bagenzi bacu bari muri Congo, natwe twarahunze kubera iyo genocide. Ndetse ubu ngubu byamaze kurenga u Rwanda, byageze mu bihugu bigiye bitandukanye byinshi, aho abakongomani baherereye bahunze batangiye nabo kwamagana ibintu biciye mu myigaragambyo. Urabona ko amavideo amwe n'amwe yagiye akwirakwira kuri social media zose zitandukanye, ni ibintu biri kugaragarira benshi batandukanye rwose ko Congo abantu bararambiwe rwose, barambiwe ubuhunzi, barambiwe guhora batotezwa. Ni ibintu bikomeje kubangamira benshi. Yego, ni ibintu bikomeje kubangamira benshi. Nibyo koko nkuko twagiye tubigarukaho n'ubundi, reka tunagaruke n'ubundi hano muri Goma. Goma niyo tutigeze tugarukaho kuri uyu munsi. Iyi Goma ntagitekanye, nizimbwa zatekerezwaga ko ziri buze kwitekanisha cyangwa se ziri buze gusaka, ntabwo ziratangira gusaka. Hari icyo bise ngo operasiyo ngo General Nyarubwana, iyo ngiyo itangiye gusa naho babona ko itazakora umuti, ahubwo ubu bazanye none indi operasiyo ya kasamutwe yitwa abamotari. Motari wababonye kare twaberetse ama moto abamotari ngo nibo bagiye kumanuka hariya mu mashyamba. Ntumbaze motari fasazi intare biraza kurangira gutse. Ishyamba baratwaramo moto bikunde. Biraza gukurira. Baraza gukurira imisozi, barurira ibiti. Baraza abamotari guhangana n'intuze n'amasasu za rokete. Iki ni ikibazo gikomeye cyane. Ariteleri none uwo bitanuze Brigadier General Gaceri. Abana yabatoje kurashisha icyo byo bitabya muzinga. Baraza kukurekurira urunu akamoto baragashwanyagoza, amuraza kuba mureba. Yego, nekereza ko nta gihambaye kidasanzwe bashobora kuza gukora. Reka dutegereze turebe koko niba bari buze kugerageza byibuze uko bashoboye bakagerageza no kuzikoresha. Ariko mu byukuri n'ubundi abanyakongo ntago bari burekere gusaba ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo yareka ibyirimo, leta ikashyira igaha amahirwe n'ubundi abanyekongo ikabaha umwanya wabo kugira ngo bakomeze baharanire uburenganzira bwabo. Nk'abangaba bavuze bati Congo ni nziza, ariko mu byukuri ibiberamo ntabwo dukeneye intambara, ntabwo dukeneye ko hahora intambara. Ibyo nibikomeje kugenda bigaragazwa na buri umwe muri ukomoka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, niyo mpamvu dukwiye byibuze guha amahirwe n'imbaraga abasore bacu b'intare za Sarambwe. Abasore bacu rwose impamvu bavuze ko ari abacu nuko n'ubundi ntekereza ko ibyo bari gukora ntawe utabishyigikira, ntawe utashyigikira amahoro, ntawe utashyigikira demokarasi. Nkuko kare babitangaje barores Kanyuka bavuga ko bagiye kurwanira vision yabo, freedom, uburenganzira bwa muntu, demokarasi n'ibindi bigiye bitandukanye, bikaba byakongera kugaruka mu gihugu cy'abavandimwe cya Congo. Ubwo rero biragaragara ko n'ubundi bazabigera
kuko mu bice bayoboye tayari baraturaje baratembera abaturaje baracuruza amana bariga abantu bajya kwivuza sinwe mu bice birimo FARDC niyo mpamvu mubona n'abaturaje bo muri Goma bafite ishyari ryiza ryuko bifuza ko M23 yafata uyu mugi nabo bakaruhuka igitutu no gutotezwa n'ingabo z'abakongomani yego reka twizere ko nubundi hari ikiri buze guhinduka muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko za ndege nongiye kubona n'andi makuru bayayampaye muri aya masegonda n'ubutumwa mpawe indege eshatu murenye zamaze kuraswa zose zarashwe n'igisirikare cya drone M23 drone nizo zarashwe na M23 eshatu murenye zazindi ziguzwe ejo bundi zaguzwe muri 2023 ngira ngo murabyibuka nibwo izizo abashinwa zaguzwe ubwo rero naga ndi kuvuga izo version nshya nahise ngo ni version nshyashya zirazo barazitsembye barazitsembye rero zisigaye eshatu bakuhitamo ebyiri indi sinzi uko byaje kugigendekera ndaza gukomeza ngende mbaza neza ndebe ko naza kuba mbimenya ariko mu byukuri nyine M23 pull up kuri bo baracyakomeje urugamba tubabwire ngo never give up muzabigeraho kandi ntimucike intege intare zasarambwa amasengesho y'abantu benshi ibihumbi 200 mu Rwanda ugashyiraho n'abanyarwanda basaga miliyoni 14 twese turi kubasengera turi ku mavi abantu bose mu nzi zanyu z'abanyekongo ziri dushyigikira ukuri batabyumva na ntabwo dushyigikiye M23 ngo ngibiki n'ibiki dushyigikiye impamvu yayo impamvu irwana niyo dushyigikiye yo kubohora abaturage bakomeje kugenda bica hagomba kuba utabera kandi abaturage bakishyira bakizana hariya mu burasirazuba bwa Kongo n'ahandi abahunze impunzi zikagaruka mu mitungo yabo pani ibingibi byo kwifata bariya ngo nibandagararya nibande ngo bafashe ngo bakagaba amasisi uragabira amasisi ni yawe ubutaka bw'abasokuruza urajya kubutanga uko wiboneye gutyo n'ubwawe abarundi rero barifashe bigaba mu bihugu bya Kongo muri mu burasirazuba imbonera kurengozije gufata ngo ubutaka ngo zagabiwe ngo na mikeke cyangwa ndagara uyu nguyu rero yarabashutse cyane kuko bakomeje gupfa kubwinshi yego bakomeje gupfa kubwinshi ariko nyemerera bwana Krovisi duse naho dushyiramo noneho ya video abantu barebe twongere tubibutse tubereke muri rucuru muri rucuru ubwo bavagaho bitanyongera berekeza muri centre ya nkuru y'umugi wa rucuru cyase muri rucuru aho bageze noneho bagakora karakarasisi twatangije urugendo rero rwo kuza nuko ngo ko rwatangiye rero ubwo ku bantu mutari mwabonye urugendo rw'aba basirikare 8,000 n'abaturage berekeza muri santire ya Rucuru murabibonye neza cyane abasirikare bari bafite morale bagaragiwe ndetse n'abaturage ku mirongo y'imbere mwabonagaho bamwe mu bayobozi bakomeye ndetse n'abajenerali bakomeye abasirikare b'amapetima akomeye muri M23 bagaragiwe n'ibi 8,000 mu byumve neza 8,000 by'abasoje training cyangwa ikosi yego abasirikare noneho reka dusobanure kuri aba basirikare 8,000 aho bavuye aho baturutse ndetse yewe nicyo bagiye gukora muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo nicyo bagiye gukora muri 2023 icya mbere n'abasirikare 8,000 muri sinzi nago narebye neza ngo ni yakanga ariko menya ari ya mbere ari training ya mbere ariko mu byukuri bakoze training zidasanzwe hano muri Bunagana abagenda bakora imyitozo idasanzwe kugera ku kigero cyo kurasa kandi badahusha
kurusha kugeza amajinga rero n'abasirikare barenga ibihumbi 8 batozwaga ariko bose nago bahagereye rimwe aba n'abasore n'ubundi bakunda igihugu cya Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ababyeyi babo bahunze babahatiriza cyangwa se babategeka kuba baza gutabara igihugu cy'abasekuruza ubutaka bw'abasekuruza hakaba n'abandi rero n'ubundi imiryango yabo yagiye ishirira muri bino bice bya Masisi n'andi yagiye atandukanye bakaba baje muri baraje n'ubundi kwiyunga kuri mu 23 harimo n'abandi bavuye rero muri FARDC nabo biyunga kuri mu 23 batojwe indangagaciro batojwe kurasa batojwe imyitozo myinshi cyane kugeraho bagira umutima wa kimuntu kugeraho bagira umutima wo gutabara niyo mpamvu kugeza kuri ubu bahisemo gutanga amaraso yabo kubera igihugu cyabo kugira ngo babashe kugirwanira kugeza kuri ubu rero aba basore ibihumbi 8 basoje abasize inyuma abandi barenga ibihumbi 12 nabo bazasoza mu minsi iri imbere ariko ubwo nyine harabatsindwa ibyo ngibyiryo kose bakaba basigara bitewe n'intege mu byumve neza abangaba haba harimo n'ingabo ziyomoye ku ruhande rwa FARDC zikasubizwa mu myitozo kuko iyuje ntago ngo wari umusirikare ngo urahe tujya kureka ugomba gusubira kuko tubona ko nta myitozo bafite ku ruhande rwa FARDC n'abandi bo ku ngabo z'abarundi bose basubira ku ikosi bagatangirana n'abandi aziro ku buryo bongera bagakariswa bakigishwa indangagaciro z'igihugu cya Kongo pani kinge iki cyamaze kuba gihindanywa bakigishwa ubumuntu kuko bari abantu bo muri Wazalendo bamaze gukurwamo ubumuntu hano rero M23 ifite abantu bakasoringa abandi cyabaganiriza abantu ku buryo ubuntu ubugome bafite bamara kuba bakuramo ni nk'ubumara bamara kuba bakuramo bagakoreshwa imyitozo bakaza bafite umutima wo guhangana wo kurwanya umwanzi kuko baba none abangaba iyo bagarutse bahoze bakora ibibi bakamenya ko bahimutse ari bibi bagaruka bafite none umutima wo gukora ibirenzeho ku byo bakoze bavuga ati byibura tuzababarirwa gute ibintu twakoze karamarorerwa reka noneho natwe dukora ikintu kizima ku buryo abo twahimukiye bazabona ko noneho natwe atari twe twamaze kuba tumenya impamvu nzima ari nayo mpamvu tugarutse kuba twarengera abasigaye yego nibyo koko ngibyo uko byifashe muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo rero bari ku deployingwa n'ubundi muri ibi bice byafashwe na M23 urumva ko goma yegerejwe cyangwa se ishobora kuba yafatwa isaha tunagaruke rero n'ubundi kuri aya makuru agiye atandukanye kugeza kuri uyu mugihe benshi bakomeje kwibaza ku ruzinduko rwa Lieutenant General Pacifique Masunzu yagiriye ibukavu n'ubundi mu ntara y'amajyepfo yakivuye amajyepfo kugeza kuri ubu Lieutenant General Pacifique Masunzu yageze ibukavu ku murwa mukuru w'intara ya Kivu y'amajyepfo ahagana ku mugoroba wo ku munsi wo kwa kabiri agenda yihishe mu buryo budasanzwe General Masunzu rero akuriye deuxième zone de défense mu buyobozi bw'ingabo za Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ubwo rero yaramaze kugera ibukavu ku mbuga nkoranyambaga abantu batangiye kugenda ababigarukaho amakuru menshi agenda agarukwaho amwe rero yavugaga ko yaba n'ubundi aje kuyobora intara ya Kivu y'amajyepfo andi makuru agenda akomeza avuga ko yaje kuyobora urugamba rwo kurwanya M23 mu guko no gukorera operation imitwe yitwaje intwaro yitwaje imbunda n'ubundi mu misozi miremire y'umurenge mu ntara ya Kivu yepfo kugeza kuri ubu rero harinda n'andi makuru yagiye avuga ko aje ku kibazo n'ubundi kigize igihe kimaze igihe kiba cya guverineri w'intara ya Kivu y'amajyepfo Teo Kasi Gwambije uyu nguyu akaba rero kugeza kuri ubu ruzinduko rwa General Masunzu arimo ibuka rugamije rero gusura ngo yaje kwihakana bya bindi byose bamuzaniye avuga ko kugira ngo ajijishe kugira ngo M23 itaza kumukurikirana yavuze ko n'ubundi ngaje gusura se aje gusura nyirakuru n'ubundi nyirabukwe nako nyuma yuko se ubyara umudamu we amaze igihe kingana n'umwaka yitabye Imana ngo nibyo yarajemo kugeza kuri ubu niyo makuru dufite ubwo turakomeza tugende tuyashakisha tunareba n'andi agiye atandukanye ariko ubwo Lieutenant General Masunzu ari kumwe rero na Lieutenant
Flank yungu yunga chief escort we basuye ngo basuye imva ya sebukwe bashyiraho n'indabo ibingi byo byakozwe ariko ubwo turibaza se uyu mugabo General Masunzu bya bindi byo kuba yaraje kugira kuyobora no bundi operation muri Kivu ya Majepfo byaba atari ukuri ariko reka dutegereze turebe niba atari mubo Tshisekedi Felix Antoine Tshisekedi yemeye kuba yashyira ku rugamba ubwo tunakomeza n'ibindi bitandukanye ari abanyamurenge bagera kuri batanu b'abasirikare n'abasivile babiri muri Republika Arana Demokarasi ya Kongo bagambaniwe boherezwa ikinshasa gufungirwayo ni mu ntangiriro rero z'iki cyumweru n'ubundi turimo nibwo Ibukavu ku murwa mukuru w'intara ya Kivu ya Majepfo bamwe mu basirikare b'abanyamurenge rero bagambaniwe na TDA wa kakarere n'ubundi ka gisirikare kamirongo tatu na gatatu 33 région militaire rero barangije baje gutabwa muri yombi nkuko abo ngabo barimo uwo bita Colonel Kasa twabimugarutseho mu ntangiriro z'icyumweru wari muri police ari gene hakabamo na majoro bita Rukasa hakabamo uwo mu ngabo z'igihugu nyine n'undi cyarepo yari ari mu ngabo z'igihugu Saifa ubwo ne Farides kamo bita generali musore hakabamo Rieto nabita Nitanga hakabamo Rieto nabita Manigabe ndetse n'abasivili babiri barimo Ngenda hayo wari umukozi rwose wa leta ndetse n'uwo bita Razare wari umunyeshuri Bukavu ubwo urumva ko abantu bakomeje kugambanira abandi nyabone kuyu ni mugenzi wabo w'umunyamurenge wabatanze kugira ngo bajye gufungirwa ikishaza yego urumva ko ibintu biragayitse kandi nawe yitege uyu nguyu ashobora kugira ngo mara babyita gucinya inkoro ariko ejo nabo bazaguhinduka nibyo akanya gato kwirwanira by'akanya gato ejo bazaguhinduka bakwice nuragira ngo uri kubafasha ariko tukwibutse ko beta Eric Kigabo baramwishe yari mugenzi wawe muri ngabo za FARDC nabo bari hari n'abagihemberwa amafaranga mu ngabo za FARDC ariko nabagereho ushobora rero kugira ngo urimo ngo uracinye inkoro ejo bakakwica cyangwa se umushahara wawe ukajya ujya mu mifuka y'abajenerali bakomeye nuhembwe kandi ukanacunaguzwa ibi ntago bikwiriye n'ubugwari yego kugeza rero kuri aya amasaha ndabona abasirikare ba Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo bakomeje gukubitwa inshuro hano muri Kibirizi naho nabonye haturikiye n'ubundi amasasu y'imbundano baharasaniye amasasu y'imbundano ariko mu by'ukuri ntawe yaje kuba akomeretsa rero hari abari gutekereza ko n'ubundi mu gihe gito dushobora kuza kubona imirwano yongeye kubura muri Kibirizi itarimo umusirikare n'umwe wa 23 itarimo ndetse no umusirikare wa FARDC ahubwo bagiye bihishana mu buryo budasanzwe bagiye bihishana ubwo rero biragaragaza ko n'ubundi kuri uyu munsi ahantu hose habereye imirwano intare zasarambwe zaje kuba zigaragaza zigukubitsira umwanzi ntabwo iyi morale bafite hariya ntabwo yari kuba ariyo busa ni ikigaragaza ko ari amakuru bagiye banakura hirya no hino habereye imirwano ko abahungu babo rwose bayobowe na General Sultan Makenga Colonel Nzenze Brigadier General Gaceri n'abandi barimo ba Colonel Bahati bagiye bitwara neza yego nibyo koko nuko byifashe muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo ikindi naje kuba mbona nuko kugeza amaginga n'ubundi hari byinshi bitandukanye abaturage bagiye basaba uyu muryango wa Alliance Fleuve Congo ubwo bari bari hari ya rucuru kugeza kuri ubu babasabye ko byibuze babohora abagenzi babo bari mu mujyi wa Goma ibi birashoboka birashoboka cyane bitewe n'uko izi ntare zasarambwe zifite ubushobozi n'ubushake bwo kuba zabikora kandi baravuga ngo abashyize hamwe n'Imana irabasanga yego abashyize hamwe n'Imana irabasanga ubwo rero Imana iri kumwe nabo bitewe n'impamvu nzima cyangwa se n'impamvu yo kubohora abana bayo bakomeje kugenda batoterezwa mu bice bitandukanye by'uyu mujyi wa Goma byanga byakunda igiye ntabwo ari gito cyangwa kibe kinini cyo twavuga cyo birinde kurambirwa barebe yano ma video murara abasore bafite ni kubera ko hari icyo bifuza gukora kugira ngo nabandi batarabona amahoro n'ubwisanzure babashe kuba babibona mu gihe kitarambiranye izina rizasarambwe ziraza kuba zibohoye uyu mujyi wa Goma yego hari umuntu mbonye hano abantu baba bagenda bashaka ibintu byinshi bigiye bitandukanye kandi koko by'ukuri aravuze ati rwose
ubu bya bisambo byo hirya aho na baba robyi bindagara baraje bashyubwoba kugeza kuri ubu babivugiye kure mu 23 kuba bageze rucuru bwo rero aba bari kuvuga bindagara nabo mumbonera kure kuko nibo barundi abarundi nibo abantu tuzi indagara bihaye kwirata ngo bafunze imipaka ngo Rwanda ngo indagara turazibura bagiye hari akongo rero bakibona tuno tu video bahiye ubwoba bavuze ati naba bantu duhanganye mwara dushutse kutwohereza guhangana n'aba bantu ibaze nawe gufata umwana w'umuntu kajya kumuhanganisha n'intare uwabashutse rwose nimusubiri wanyu nimugira amahirwe yo kurokoka mugasubiri wanyu muzamujyane mu nkiko mbagira inama ahubwo mwana yoboka M23 kuko nta kizabatwara nyaboneka n'abana beza ntabwo bakunda amahane n'urugomo yego nago bakunda amahane n'urugomo kandi banga buri muntu wese ubangamira uburenganzira bw'ikiremwa muntu ibyo byose ni ibiranga M23 kugeza kuri ubu rero dukomeje kugenda tunakusanya andi makuru menshi agiye atandukanye turi kugenda tubona muri Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo kugeza kuri ubu rero abantu bagiye batandukanye bagiye bashyubwoba barimo Felix Antoine Tshisekedi kugeza kuri ubu nagarongera kwigaragaza dutegereje kureba ibiri buze kugenda uheruka ku nobeta na chiko chitambwe chiwewe ntabwo nawe aheruka kuvuga nyuma yuko atangaje mbere yuko uyu Tshisekedi agaruka muri Kongo na wakomeje kugenda ceceka abo bita rwose ba Kapiteni Jeannette bakangishije mu minsi yashize twarababuze ubu ngubu kigezweho no gushakisha ngo kugura intwaro umuntu wese uri kubarangira ikintu bari guhita bishyura nimba bazi ko bizirwanisha barababwira moto bakazana bakababwira imbwa bakagura nabwo ibyo byose bizakanga intare zasarambwe mbabwiza ukuri nimushaka mumanika amaboko kuko urazani imbwa imbere y'intare imbwa imbere y'isasu ubundi uyikoze hasi imbwa igira ngo ugiye gutora ibuye ikiruka none imagine isasu sibuye izimbwa nimushaka muzisubizeyo cyangwa mujye kuzirindisha umutekano ku bihuga by'indege bya Kinshasa n'ahandi naho kuzizana muri aya mashyamba murazishutse aba bamotari muzanye hano muri aya mashyamba byo byonyine niyo babareka ntago bazaca muri bira biti n'amashyamba ameze kuriya murimo murata amafaranga y'igihugu rwose muyasesagura kuyafashisha abanyagihugu no kubaka ibikorwa remezo yego noneho kugeza amaginga ya abaturage ba Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyane cyane abari muri rucuru ndetse n'abari muri ibi bice bya Masisi abari mu bice n'ubundi biyobowe na M23 bamaze kuba bavuga ko batekanye kugeza amaginga ya abari mu mwuka mwiza nta gikuba cyacitse muri bo reka bwana Crovis n'ubundi dukomereze n'ubundi byinshi bitandukanye kuri muri Rwindi turebe ko twaza kureba imibare n'ubundi yabapfuye kugeza kuri ubu abamaze gupfa biyongereho abantu bagera kuri babiri nibo maze kumenya abingabo zimbonera kure nibo baje kuba biyongera ku bandi bapfuye ntekereza ko ari ibyo reka rero wa muntu we amakuru yo ni menshi cyane gusa reka nshimira umwe mu bantu rwose hano muri groupe aravuze ngo bamwita Habimana aravuze ngo ndabakunda cyane ntabwo nshobora kuryama ngo naronse cyangwa se ntabonye amakuru yaye mu 23 ngo ntiyabone ibitotsi uyu rero reka tumubwire ngo natwe turahabaye kugira ngo tujye dutuma abone ibitotsi wewe ibuka gukanda kukazogera na subscribe unatangira cyawe ukanda like ibyo bintu ni ibintu byoroshye ubundi ubona amakuru tubashimire cyane tugomba kuhaba turahabaye byabaye nabwe tukabibaza umusanzu wacu natwe nukugeza amakuru abayakeneye kugihe kuko twarababwiye ngo nicyo tubereye hano nta kindi twebwe icyo mutwereka kitugaragariza ko mudukunda ni mukande subscribe nabindi tubatse mukande share ibitekerezo byanyu ni ingenzi kugira ngo natwe tujye dukomeza rwose tubone motivation ko abo dukorera bahari mujye muri groupe dushimira n'abantu ba muri groupe nyaboneka ari umwe madamu birori ndamukunda cyane hakabamo baruwize n'abandi batandukanye namwe mwese ba inosa n'abandi mwese kabaka wagiye hehe shimire ba
mwitsi mwese gahunda turi kuvugaho muri groupe mukomeze munayishyigikire kugira ngo bikomeze kugenda neza ndabona namakuru rwose ari menshi cyane ariko turaza kugaruka no mu masari imbere kuko amakuru ni menshi cyane nyabona uwo bita Edi twagana ku musozo yego nibyo koko twanagana no ku musozo ngira ngo nta byinshi bigiye bitarukanye tubigarutseho ngo nshimira burumwe wese nubundi waruduteza amatwi reka nange rero mbabwire ngo tugana ku musozo tubashimire cyane